bakunzi ba radiyo mariya rwanda namwe mwese abadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye radiyo mariya rwanda ibagezaho ubutumwa yifashishije by'umwihariko abadukurikiye kuri yotube cano ya radiyo mariya rwanda turabasuhuje kandi tubahaye ikaze muri iki kiganiro tujye kugirana n'umunyamabanga w'inama nkuru yabe bisikopi gatulika mu rwanda padiri dasite kayisabe twamutumiye rero bitewe n'uko hashize iminsi havugwa amakuru atandukanye ndetse n'abakristo bahumurizwa ku bijyanye n'ifungwa za kiliziya e, mu minsi ishize adutangarizagho uh, iki gikorwa kigeze uh, saba abakristo gukomeza iki gikorwa ariko e, twamutumiye ngo atubwire sububigeze hehe ko urwego e, rw'igihugu rw'imiyoborere rwatangaje ko hari zimwe mu nsengero zagiye zifungurwa ikiziga yo yaba yarafunguriwe z'ingahe niyo mpamvu twamutumiye muri iki kiganiro kidasanzwe kugira ngo adufashe kudutangariza aho iki gikorwa kigeze reka rero tumwakiriye muri sitidiyo za radiyo mariya rwanda padiri tubahaye ikaze muraho neza muraho muraho murakoze kandi ku reka harakoze rero padiri vedasite kayi tuzabe munyamabanga ari n'amahoro y'abepisikopi gaturi ka mu rwanda ngewe ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi vizitini uwamariye dutangira n'ikiganiro rero padiri iri nk'uko nari imaze kubibwira abatwumva abaduteze amatwi ndetse n'abadukurikiye kuri yutubi cano ya radiyo mariya rwanda mu minsi ishize mwadutangarizaga aho urutonde rwa kiliziya zifunzwe ndetse zaba iza parowase n'amasantarare n'amasikirisare ariko twabonye mu makuru y'uko urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rwatangaje ko ari izatangiye gufungurwa n'insengero muri rusange kiliziya zo zaba zarafunguwe ntizihe byakozwe bite murakoze eee murakoze koko duherukana dusaba abakirisitu kwihangana no gukomera muri ibi bihe batabasha guhurira hamwe cyane cyane twabwiraga abahuriye za kiliziya zifunze eee rero kuva twahura ahari akantu gatoya kakozwe harimo cyane cyane gusura ayo maparuwasi afunze bikozwe n'inzego z'ibanze zo mu gihugu cyacu inzego za leta bakaza kureba niba ibyo bari barasabye ko buzuza barabyujuje hanyuma hariho izafunguwe nkeya cyane muri izo zasuwe izo rero tumaze kumenya ubu muri diyoseze ya butare hafunguye paruwase ya kiruhura muri diyo ya kabgayi hafunguye paruwase ya ruyenzi muri diyo ya gikongoro twari twibwiye yuko ari eshatu bafunguye ariko bafunguye ebyiri bafunguye paruwasi ya kibeho na Paruwasi ya muganza hanyuma iki ni ya kigali hafunguye paruwasi ya shirongi na paruwasi ya rusasa muri Diyosezi ya kibungo aho twari twabwiye ko hafunzwe nyinshi cyane cumi n'enye kuri makumyabiri n'ebyiri ubungubu bafunguye paruwasi imwe yonyine paruwasi ya mukarange hanyuma no muri diyo ya nyundo batumenyesheje yuko hari santarare enye zari zifunze bafunguye ubu rero hariho izindi zasuwe ariko bikaba biri aho nta kirakurikira gusurwa ni ukuvuga ngo ese izo zafunguwe ni izagiye zuzuza birabisabwa zibasha gusurwa zirafungurirwa izindi zo amakuru mwakira bageraho babatangariza yuko baba nabo baragerageje gukora ibisabwa bagasurwa ariko bakaba batarabona igisubizo izafunguriwe akenshi usanga ari izaburagaho utuntu duto cyane ndetse ukaba wavuga yuko mu kuzifunga bari bihanukiriye ubundi bari bakwiye kutazifunga ubundi nta paruwasi yagafunzwe ariko mu byemezo byari byaje byatanzwe n'inzego za leta urabona ko bihanukiriye kuri zimwe muri izo paruwase hakaba n'izo babwiye ibyo bakora bakabikora vuba vuba hanyuma bakagira amahirwe bakanasurwa vuba vuba ariko hariho izindi nyinshi babwiye ubu ngubu zarangije zanasuwe azibwira yuko babona nta kibura ariko urabwira ati muremuretse gufungura izo ni nazo ziduhangayikishije cyane nabyo ubona umuntu yakwiyubaza itese igituma zifunze nibyo zibura gusa cyangwa hari ikindi kiri inyuma yabyo wenda bivuye kubaje gufunga cyangwa ngo gute ntabwo byumvikana ubundi ko umuntu wamubwira uti ukora ibingibi yabikora yabirangiza ugakomeza ukamuhana kereka biri mu rwego rw'amande ahari ariko ubundi byumvikana ukuntu abantu bakomeza gufunga kandi ibyo basabwe barabyujuje buri rwego ko kiriza tuzi ko akenshi bihagarariwe n'umwepisikopi muri diyoseze muri paruwasi ikaba ihagarariwe n'umupadiri ese wenda nka masantarari cyangwa amaparuwase yaba baragiye bababwira wenda muri ibyo bibura harimo no kuba umuntu uyobora iyi santarari cyangwa iyi paruwase nta burenganzira bifitiye ibyo murabitanga aho ubuye mu cyo murakoze ngira ngo hariho n'ibyo twagiye tubona usanga mu by'ukuri abantu nta nubwo wasobanukiwe na kiliziya buriya ngira ngo twara nabisobanuye bavuze yuko kiliziya ahari ubuzima gatozi ni diyoceze Diyosezi ikagira amaparuwasi ni nk'aho mu maparuwasi umusenyeri yakahibereye ariko ahagararirwa n'umupadiri agira Padiri mukuru n'undi umufasha cyangwa n'abandi bamufasha mu butumwa aho ngaho kuri paruwasi ariko paruwase ntigira ubuzima gatozi ubuzima gatozi bufitwe na diyocese hanyuma paruwase kubera yuko hari amaparuwasi manini rwose magari ubona yagutse hari igihe ndetse ni n'akenshi buri paruwasi igira icyitwa santarare santarare rero ni nka kiriziya itari inyarurembo ahubwo iri aho ngaho kure mm. padiri mukuru ajyayo we n'abapadiri babana kujya gusomayo misa mm. no gutangirayo amasakaramintu ngo bashobore kwegera no kwegereza abakiristu eh, ibyo bikorwa eh, n'ayo masakaramintu mm. eh, ntabwo rero sentrari igira undi responsabe ntrai responsable wayo ni padri mukuru hakabayo wenda mukuru wa santarari ni ukuvuga ukurikirana ibikenewe aho ngaho ureba amasuku y'aho ngaho ureba ikintu ariko ushinzwe inyigisho za Kiliziya aho ngaho ni padiri mukuru iyo bagiye kureba niba yarize iby'iyobokamana si we bareba bareba padiri mukuru n'abandi bapadiri bo muri Paruwasi. akenshi rero hariho abatara bisobanukirwaga bakajya kubaza nk'umukuru wa santarare batitwereke dipolome yawe uwo muntu ntabwo ari we ushinzwe inyigisho za kiliziya ziyoboka amana uzishinzwe n'ipadiri mukuru haba hari n'abakateshisite cyo guhora abakateshisite bunganira Padiri mukuru nabo baba barahawe amahugurwa ariko inyigisho batanga uzikuriye ni padiri mukuru niwe ubazwa ibyo byose ni na padiri n’abapadiri babana ariko umukuru mu by'inyigisho uhagarariye inyigisho zitangwa muri parowasi ni padiri mukuru kuko niwe uhagarariye muri pisikopi muri parovasi yose murakoze cyane padiri abantu barasabwa gukora iki noneho ese hari ubundi buryo umuntu ashobora kuba yabikurikirana cyangwa ni ugutegereza igihe ababishinzwe abagiye bajya gukora iryo genzura bongera kugaruka bagatanga ubwo bubasha ese abakirisiti bo barasabwa gukomeza gukora iki kugira ngo bongere gusubira guteranira mu nzu y'imana murakoze ngira ngo ubutumwa bwa mbere twabuha bashinzwe ibijyanye n'iyobokamana mu rwego rwa leta ni ukuvuga abashinzwe kureba imikoranire ngira ngo ubutumwa butumwa ahantu ubutumwa bwo butakamba bakwiye kumva iri jwi ritakamba risaba yuko aho bujuje ibyangombwa bisabwa bafungurirwa bagasubirana iryo tuze ryo gusenga imana no kumva igitambo cya misa no guhimbaza igitambo cya misa kuko barakinyotewe kandi kirabatanga gifite kinini kibamarira twahoze tureba abakirisitu muri rusange basa n'abahagarikiwe ayo mahirwe yo gusengera hamwe guhabwa amasakaramintu usanga barenga ibihumbi magana inani muri za paruwasi mirongo ine n'indwi zari zifunze kubuza abantu ibihumbi magana inani birenga amasakaramintu n'iyo mirimo mitagatifu biba bibabaje ni ijwi rero ritakamba batakambira ni mutwumve niba hariho icyaha cyangwa se icyo babona kitagenda neza abe biteguye kujya kubisobanura no kuvuga ibyo ari byo ariko ntabyo tuzi ibyo batubwira ni ibyo byo gufunga kubera yuko hari ikintu na kiriya kibuze ariko hariho abihutiye kubikora hanyuma hariho no kuba bareba nabo bagashyira mu gaciro kabo bati abangaba basanzwe bakora umurimo wabo kandi bigafasha abantu bagire umutima wo kumva iri jwi ribasaba yuko baca ingingo kubamo baca inkoni z'ama ariko batege amatwi bakumva iryo jwi ribasaba ko bafungurira abakirisitu kongera gusengera hamwe kuko hariho ababirangije batubwira ati twabirangije twaranasuwe batubwira ko ntacyo tubuze ariko batubwira ngo ni mu we muretse ubu hakaba hashyize ibyumweru nka bibiri bitatu ukavuga uti se nyagasani ni iki gihari abantu ntibumve neza ibyo ari byo niyo mpamvu abepisikopi bakomeje gutakamba basaba yuko ababifitiye ububasha bakumva iryo jwi maze bakareka imbaga y'imana igahimbaza amasakaramento bagahimbaza igitambo cy'ukarisiti murakoze cyane padirire ka twibutsa abatwumva ko turimo tuganira n'umunyamabanga wa komisiyo y'inama nkuru y'abepisikopi gaturi mu rwanda Padiri padirive dasite kayisabe arimo rero aragaruka ku bijyanye n'ifungwa rya Kiliziya ndetse n'ifungurwa ryazo muri rusange yatutangarije izimaze gufungurwa muzafunzwe wumva ko ziracyari nkeya urugendo ruracyari rurerure hanyuma ariko n'ubundi atubwiye igihari nicyo natwe dusabwa nk'abakirisitu gukomeza gukora kugira ngo ee zikiri zibashe kuba zafungurwa abantu bongere kongera guhurira mu ngoro y'imana hari ibindi twabonye muri aya makuru akenshi niyo turimo dushingiraho urwego rw'igihugu ruratangaza ko insengero ubwo na za Kiliziya ndumva hari zidasigaye muri rusange bagiye kuzajya hatangwa umusoro abantu bakibaza batese ko kiliziya tuzi ko zisanzwe ikora ahanini ibikorwa biri sosiyare byo kwita ku bantu gufasha abantu mu buryo bw'ikintu urabushye n'ibindi wenda bitandukanye iki kintu cyo kijyanye n'uko insengero cyangwa se kiliziya reka abe ariyo dukomezaho izi zajya zitanga imisoro byo murabivugaho iyi kintu murakoze ngira ngo muri ibi byose hari n'ahantu ubona byari twaze tuvuga yuko hariho abantu batumva neza wenda n'ibikorwa bya kiliziya cyangwa badasobanukiwe na kiriziya hari n'aho tureba tukababara nyine iyo ubona nko ku mbuga nkoranyambaga umuntu arihanukiriye aravuga ati yewe na kiliziya zidafunze bazifunge ukabona nyine ko hariho ijwi isa n'ifite ubukana utazi impamvu yaryo ariko twagira ngo abo bose tubabwire yuko kiliziya ni ntagatifu irimo abantu nibyo batari intungane ariko kiliziya umutware wayo ni Yezu yezukristo niwe mutagatifu niwe kiriziya ifiteho umutware kandi ifiteho umutwe eee nta mpamvu yo kuyanga nta mpamvu yo kuyivuga nabi umuntu aba asa n'uwikururira umuvumo cyangwa ikindi kitari cyiza abo bayigize iyo harimo abadatunganye bafite uburyo babazwa ibyabo ariko nta mpamvu yo kuvuga nabi kiliziya no kwihanukira ngo umuntu wumve rwose ku mbuga arayitutse aguze nabi nko kugomera imana nko gutuka imana ni byiza yuko twese twakwifuriza neza kandi nange ahangaha niyo nifuriza abatwumva bose hanyuma rero ibyo mwarimuvuze bijyanye n'ibikorwa bya kiliziya ubundi kiliziya ibyo ikora ni ibintu bizwi kiliziya iruhande rwa misa iruhande rw'amasakaramintu iruhande rw'inyigisho zitandukanye ziyoboka amana hari ibikorwa byo gufasha ikora ifite ibigo navuga yuko hari nk'ibigo bifasha mujya mubona bihaye imana benshi hariho abafasha imfubyi abafasha abatishoboye hariho ibigo bitandukanye ubwo nta bigo by'imfubyi bikina hariya ariko bigihari yari ifite byinshi kizifite amashuri afasha abana kwiga kandi akaba ahana uburere buhamye kizifite amavuriro amavuriro rero nayo yita kandi itagatifuza n'abayarimo niyo impamvu nko mu mashaperi dufite harimo amashaperi ari mu bitaro ubu birababaje cyane kubona nka shaperi yo mu bitaro bya chuk ifunze irafunze birababaje cyane ko umuntu waba arwaje cyangwa atangiye gusindagira yashaka wasengera akaba atahabona ehh ibyo rero ni byo bikorwa kizikora ikagenda ifasha abantu mu rugero ibishoboyemo hariho rero n'ibikorwa bindi kizikora biyifasha no kuba yabaho nayo yabona icyo ikoresha mu gufasha abantu niyo mpamvu hari ibikorwa bimwe na bimwe bibyara inyungu ariko ibyo bikorwa iyo ubifite isora nk'uko abandi bose bafite ibikorwa ibyara inyungu basora ibyo birakorwa hariho amasantere yakira abashyitsi akanabagaburira arahari ayo ngayo inyungu ivamo irasorerwa ni nk'abandi bafite amahoteri n'amasantire yakira abashyitsi ibindi ni imirima abantu bahingamo nk'urutoki cyangwa imbuto ibyo ngibyo kuri paruwasi bagerageza kugira utwo bakora kugira ngo batungwe n'ayo maboko yabo andi mafaranga ni ituro rivamo cyane cyane ibikoreshwa nk'umukiliziya nk'izo ntebe kugura hositiya kugura divayi gusiga nk'irangi aho ukeneye kubaka amasantarari kugira ngo abantu bashobore kwegera no gufasha kuko hariyo karitasi ya paruwasi bafasha abana hari abana benshi kuko amashuri asigaye ahenda baza kwifashisha kuri paruwasi bakaba bafashwa kugira ngo abantu bakwiye no kujya batanga n'ubwo buhamya yuko hariho bagiye bafashwa nizo za karitasi hanyuma hakabaho n'utwo tundi dukorwa tuvuge nka za komisiyo dukorera kuri parowasi ubutabera n'amahoro imiryango igisiyo gatolika ibyo ngibyo byose ibyo byose bikoreshwa mu dufaranga wenda abatisitiri bagenda bagerageza kwegeranya ariko nta wavuga yuko ibyo ngibyo biba bifite habihuriye ni ubucuruzi hari abantu rero bakeka yuko kiliziya ifite amafaranga menshi cyangwa se ifite amafaranga y'ikirenga idasorera ni abo ngabo hari twavugaga basa n'abafite akantu ko kudakunda kiliziya ntituzi impamvu bantu baba bahari ariko nibahumure abavandimwe babo kandi nabo turabahamagarira yuko batubera koko abavandimwe ntibatubone nk'abantu bo kwanga cyangwa gushyira ku ruhande ibyo rero by'imisoro ntekereza yuko ngira ngo bizanakomeza no kuganirwaho mu bijyanye n'imikoranire hagati ya kiliziya na leta ibyo bita akorokadire ubu ni ibintu byihutirwa kuva ibi byaba biragaragara neza yuko hakwiye akora ukadure ni ukuvuga imikoranire noneho kuko kiliziya nta byikora by'ibanga ifite iyo hari inkunga itanzwe iba itangiwe igikorwa runaka kigakorwa kikarangira nk'uko na leta cyangwa n'abandi bishyize hamwe iyo babonye inkunga baba basabwa gushyira mu bikorwa icyo basabye iyo nkunga murakoze turimo turasatira umusozi w'ikiganiro cyacu ariko mbere y'uko dusoza ndagira ngo mubabaze niba ari ikindi mwakongera kuri iki kiganiro tugiranye wenda ntababajije igihe ikomeza guhumuriza kandi n'abakirisitu nk'uko mwabivuze abantu basaga ibihumbi magana inani bari barafungiwe za kiliziya batabasha kugerayo muri bo nk'uko mwabigaragaje kandi kiriziya izafunguwe n'i nkeya ugereranyije n'izigifunze kandi ubutumwa bwakira n'abandi babwira bati twakoze ibisabwa ariko turacyategereje aba bakirisitu barahangayitse badi n'iki mubabwira ubu ni igihe cyo gusenga ni gihe cyo gusenga hari ubwo tujya tureba n'ibingibi bya kibeho ubutumwa bwa kibeho ubutumwa bwa cumi buratubwira ngo ni musenge musenge musabire kiliziya kuko amakuba akomeye ayitegereje ntabwo nzi ko ari ayangaya yo gufunga kiliziya wenda hariho n'ayandi ariko ni dukomeze dusenge dusabire kiliziya dusenge kandi twitaga tifuze natwe mu rugero tubishoboyemo ntidukurwe umutima n'ibingibi bihita biraza bikaba bikazaba imwe mu ngingo z'amateka azagira uko avugwa n'abazaza nyuma yacu niyo mpamvu tugomba iteka guharanira gusukura igihe turimo kuko amateka aba azatuvuga akazatuvuga kandi mu kuri kwacu Ubu ubungubu hari ibyo tuba tutabona neza ariko icyo twakwihatira cyane ni ugukora neza ni ukugerageza gutunganya ibyo dushinzwe icyo gihe amateka abazabivuga uko biri ubungubu hari ibyo umuntu wenda yaca hirya akaba yabeshya abeshya nicyo ariko nyuma amateka akabigaragaza uko byari biri neza neza twasenga rero tugahanira gukomeza kwitanga tukamenya guhabwa amasakaramentu tukicuza ibyaha kugira ngo ibihe tubitambukemo neza kuko birahita byanze bikunze ntihazasigare rero umugayo hazasigare yuko abantu b'iki gihe bagerageje kwitwara neza kugira ngo inzara irashira ariko igihe igihemutse igishira amateka arakigumana akakivuga ikindi nabwira ba kirisitu ni ugukomera turabahumurije abe babo barahangayitse bari kumwe nabo muri uko kutabona uko bahimbaza igitambo cya misa misaha n'amasakaramintu bari kumwe nabo kandi barabibona barabizi neza ntibagire ngo abe baricaye baracecetse ahubwo barabazirikana kandi bari kumwe nabo mu isengesho icya gatatu navuga ni ugusubiramo rya jwi ritakamba ribwira abo ababifitiye ububasha bose yuko bakumva iryo jwi risaba yuko badufungurira ingoro y'imana tukongera tukaririmbira hamwe dusingiza imana kandi tuyishimira ibyiza itugirira kuko ni muri icyo kiliziya dusabira n'igihugu cyacu ni muri kiliziya dusabira abayobozi bacu ni muri kiliziya buri wese asabira uwamusabye isengesho ni ibyo rero twabwira asigaye twese imana itwumve kandi itwiteho adi murakoze turabashimiye ubwo turizera ko ibindi bijyanye n'andi makuru ajyanye n'ibi bijyanye n'ifungwa n'ifungura rya fungu... hmm. za kiriziya tuzakomeza kujya tubiyambaza kugira ngo mabashe kubisobanurira abatwumva abadutega amatwi n'abadukurikira muri rusange ndetse n'ibindi twakwifuza kumenya muzajya mu bidufashamo murakoze cyane turabashimiye murakoze nimutampamagara ngewe nzabahamagara yego yego murakoze rero reka tumushimire cyane Padiri rive kayisabe umunyamabanga mukuru w'inama nkuru y'abepisikopi gaturika mu rwanda niwe rero wadufashaga muri iki kiganiro kidasanzwe twagaruka ku bijyanye na gahunda y'ifungurwa rya Kiliziya insengero muri rusange mwabyumvise ko mu zifunzwe hamaze gufungurwa nkeya ni amasengesho rero asabwa ndetse no gutuza umutima no kudahangayika tugakomeza gusenga cyane iki gikorwa kikazagenda neza reka rero mbashimire namwe twabanye muri iki kiganiro kuri radiyo mariya rwanda ndetse namwe abari badukurikiye kuri yutubi cano ya radiyo mariya rwanda mukomeze munogerwe na gahunda zitandukanye n'ibiganiro radiyo mariya rwanda iba yaduteguriye na rivestine wa mariya